Asante sana. Uratangira twibwire nazamwe. Nitwa Nibizi Samuel. Icyo mbona kuri aya makuru nabona nje bazafunga uriya mugabo wafashe uriya mukobwa. Uko ibitekerezo by'abagore ni nk'abana. Batekereza nk'abana. Kwifata ukajya mu bakobwa barenga batanu uri umuntu w'umugabo umwe ntacyo biba bivuze. Uruhande rwa rabona ko ahanwa umugabo. Uruhande rwanje bose bahanwa ariko cyane cyane nyakuri nuwafashe uriya mwana bajya kumukata. Ariko amakuru avuga nuko uriya mugabo yemerewe ibihumbi bigera muri 400 kugira ngo akore deal yo kuba yavanaho uriya mwana. Nabyo ngibyo ni amagambo y'abantu na bihumbi 400 bari abakobwa uriya mukobwa witeze naba babanye imyaka irenga 10. Bakira abana baragenderanaga na mamazura ariwe nyina wa Zaina kiriho. Uriya musore yarahabaga nabyo amafaranga bari baramwemereye. Tuvuge uriya musore uriya wagaragaye muri bari abakobwa yabaga muri kira gipango. Yabaga kwa Zainabo muri make ari nk'umukozi we. Tuvuge imipango uriya musore na Zainabo bayipangiye iwabo mu rugo. Sante nuko bayipangiye iwabo mu rugo bahamagara uriya mubebe. Kuko nubwo bari kumushobora iyo badafashwa n'uriya mugabo. Niwe rero nyirabayazana yaza kuvuga ati muri kunkiramo bimfite ingaruka mbi nago yari kujya gufata umukobwa ngo bamukate. So gutinyuka none ukareba ubwambure bw'umugore utari uwawe byonyine ni haramu. Murakoze. None ni ukuvuga ko baramukase nimba arabashe kubona amafoto ngo hari n'amakuru avuga ko hari imyanya y'ibanga baba barangije. Wowe ni kubyumva cyangwa ari cyo bize? Bamujyana kwa muganga twari duhari. Uriya mukobwa yabwiye Ribu ati njyewe uriya bakase ati njyewe nahemukiye Zainabo ariko nari naramusabye imbabazi nzi ko byarangiye. So rero njye ntabwo nari nzi ko bamumagariye kunkora bino bintu. Noneho kuri wowe ni iki bisabira ubuyobozi haba bazaburanisha runo rubanza? Wowe kino cyakiramutse kibahamye wowe wifuza ko abakate ko babakate icyegeranyo bamwe bavuga ngo bazabice abandi ngo bazabafunge Burundi? Kuri wowe ni icyegeranyo baba biramutse bibahamye? Oya, so leta y'u Rwanda yacu ntago ishyiraho igihano cyo kwica, ishyiraho igihano cyo gufunga, cyaba ngombwa ugafunga ukora n'indi mirimo ariko kugira ngo bakwice. Icyo cyifuzo cyanjye ndumva bazabashyira mu rukiko bakaba baraba uriya musore bakamuha imyaka ikubye iyabari abakobwa kabiri. Icyo cyifuzo nabona mfite mu mutima. Turagushimiye cyane kuko nabyagiriye umuturage dusubizwe kubera gukurikiza amategeko ko batari bafite abunganizi ariko ntabwo bivanyeho icyaha ko bazabungira kuburana. Niba koko ku bintu byavuzwe niba ariko babikoze koko kuko sinabonye uwo nguwo ntabwo namubonye uko bamugize ariko twabyutse mu magambo ngo niba ariko babikoze koko biriya ni ubunyamaswa ntabwo ari ibintu by'umuntu. Kuko iyo uko bavuze n'ukuntu twabibonye ukuntu uza kuri za Facebook niba ariko babikoze koko biriya ni ubunyamaswa sinavuga ngo ni simizi ko ntawe kintu wabona wabigereranya nacyo. Tubyagenze gutyo wabagenza gutyo. Bamwe baravuga ati kuba bari bavuze ati uru rubanza rusubikwe ati nta batuburanira dufite ngo byaba ari ukujijisha no gukerereza urubanza. Uyu gukerereza urubanza ko warukerereza warwihutisha icyaha ni cya kindi ariko kubw'amategeko niyo amategeko avuga ati ntabwo twaburanisha umuntu nta mwunganizi afite nibyo bakurikije amategeko. Ubutaha hari ubwo abunganizi nibataboneka bazaburanisha. Habe nk'umubyeyi wabyaye ufite abana bakuru ndetse ufite n'abuzukuru niwe butumwa watanga ku rubyiruko ndetse no ku bakobwa muri rusange ko ariho harimo kugaragaraga ubuno bw'inyamaswa bimeze gutya? Ku rubyiruko rwo natangaho icya mbere kurwanira n'umugabo utari uwawe. Si umugabo wawe niyo yaba uwawe kandi ntabwo wakwica umuntu ahubwo icyaha ni icyaba cyaguzwe n'uwo mugore cyaguzwe n'umugabo wawe nkatana akagenda ukagenda ari amahoro. Urumva ntabwo waguma kwica umuntu ngo yatwaye umuntu ejo se undi niyo nyira akamutwara none utegere ujya kumwica. Ariko nk'abantu hari uyu muvuna avuga ati ni umugore wanjye undi ati ni umugabo wanjye n'ibiki n'ibiki. Ese nk'aho nk'umuntu mukuru iyo umugore mutasezeranye cyangwa umugabo mutasezeranye buriya twabyita ko ari umugabo we cyangwa umugore we? Hari kudasezerana ariko umuntu umugore mubanye mukabyara n'abana mufite umuryango mutarasezerana yewe mu mategeko ariko bari umugore wawe kuko biranagaragara mufite n'umuryango. Ariko rero umugabo wo hanze ni inshuti yawe mu kinyarwanda bavuga ni umuhabara
sumugabo wawe ejo nshira kugukunda njunga kundundi nta kintu kiba kirekana ko ari umugabo wawe nta nakiri.